Yes, nk'ibisanzwe uyu munsi ndanjoyinki kuri mikoro. Uyu munsi ndimo bazaniye bayise gute? Take Away, umuhanzi The Chainsmoker afatanyije na Lennon Stella. You have for takeaway, yeah. Ati umutima wawe ndashaka kumpfunyikira. You have for takeaway, Ati umutima wawe yeah. ndashaka kumpfunyikira. You have for takeaway, Ndashaka umutima wawe kumpfunyikira nkaba nawutwara. You have for takeaway, yeah. Ati umutima wawe yeah. ndashaka kumpfunyikira nkaba nawutwara. Njye ndi Drink kuri mikoro. Where do you think you're going? Aha turatekereza urajya he So late, ko bwije cyane? late, what's wrong? Ati byakugendekeye bite? I said I Ndavuze ngo can't stay. ntago naguma hano. Do I have to give Ati se mfite a reason? kuba natanga impamvu? It's just me. Kubera ko ni njyewe. Me, Ati ni njyewe what I want. nibyo nshaka njyewe. How do we get here? Ati ubundi ni gute twageze aha? 3 weeks now, we've been so Ati mu byumweru 3 kuva ubu caught up. ati dusa nk'abafashwe twese. Better if we do Ati this byaba byiza on our own. tubikoze ku bwacu. Before I love you, now, Mbere yuko ngukunda I'm gonna leave you. ndabanza ngusige. Na, na, before I'm someone you leave Mbere yuko mba behind. wa wundi ushobora gusiga inyuma. I'll break your heart so you Nzababaza umutima wawe don't break mine. kugira ngo utazababaza uwanjye. Wumva amagambo. I love you, Mbere yuko ngukunda I'm gonna leave you. ndaza kugusiga. Nah, even if I am not Kikabone nubwo here to stay, nari hano kuhaguma, I still want your heart. ndacyashaka umutima wawe. You have for takeaway, Ati umutima wawe wawumpfunyikiye nkawutwara. You have for takeaway, Ati umutima wawe wawumpfunyikiye nkawutwara. You have for takeaway, Ati umutima wawe ni uwo gutwarwa, ndashaka kuwumpfunyikira. You have for takeaway, Ati umutima wawe ndawushakamo kuwunkorera take away ukawumpfunyikira. Takeaway, Ati umutima wawe uwumpfunyikire. Njye ndi Drake kuri mikoro, kanda subscribe. Aka karirimbo ngatura umukunzi wacu wakadusabye, nizere ko kabunezeze. Ati umutima wawe ndashaka umpfunyikire. Fate, fate, fate. Ati byagenwe n'Imana Is that what came between us? nibyo byatubayemo hagati yacu, So did we do this cyangwa se on our own? ibi twabikoze ku giti cyacu. So how do we get here? Ati ni gute twageze hano? I'm asking myself why I'm so Ndi kwibaza ubwanjye impamvu caught up. numva naraburijwe. Better if we do Ati byaba byiza this on our own. dukoze ibi ngibi ku bwacu. Before I love you, now Mbere yuko ngukunda I'm gonna leave you. ndaza kugusiga. Before I'm someone you leave Mbere yuko naba behind. wa wundi ushobora gusiga inyuma, Break your heart so you don't break nzagutanga mene umutima wawe cyangwa se nkubabaze kugira ngo utazambabariza uwanjye. love you now. Mbere yuko ngukunda I'm gonna leave you. ndaza kugusiga. Even if I'm Ati kabone nubwo not here to stay, nari hano kuba nahaguma, I still want your heart. ndacyashaka umutima wawe. You have for takeaway, Umutima wawe ndashaka umpfunyikire. You have for Ati takeaway, umutima wawe ndashaka umpfunyikire nkujyane. You have for takeaway, Ati kabone nubwo numva naguma hano gusa umutima ndacyawushaka. You have for takeaway, Ati wumpfunyikire basi ngutware kuko mba nkwiyumvamo, niko ashaka kuvuga cyangwa se nibyo agerageza gusobanura. You have for takeaway, Akavuga ngo ati umutima nawe umuha mutware basi aho kugira ngo amusige wese. Njye ndi Alphabet iri mu ibanza muri Alphabet zose uko ari 26, namwe murabizi. Ati umutima wawe ndashaka kuwutwara. Before I Mbere yuko ngukunda. I'm gonna leave you. Ndaza kugusiga. Before I'm someone you leave Mbere yuko naba behind. wa wundi ushobora gusiga inyuma. I'll break your heart so Nzababaza umutima wawe you don't break mine. kugira ngo utazababaza uwanjye. Before I love you, Mbere yuko ngukunda. I'm gonna leave you. Ndaza kugusiga. Even if I'm Ati kabone nubwo not here to stay, nari hano kuba nahaguma, I still want your heart. ndacyashaka umutima wawe.